Agapfundikiye gatera amatsiko. Agaseke k'ubumenyi. Guhera mu mwaka w'1981 kugeza mu mwaka w'1989, Bikira Mariya nyina wa Yesu Kristo yasuye u Rwanda i Kibeho ya Nyaruguru, abonekera abakobwa batatu, bityo aya mabonekerwa abamwe mu mabonekerwa 17 yemewe na Kiliziya Gatolika ku isi. Agaseke k'ubumenyi. Muri aya mabonekerwa yose uko ari 17 yemewe na Kiliziya Gatolika ku isi, uyu mubyeyi yagiye atanga ubutumwa butandukanye. Hari icyo ubutumwa butumarira kandi budufasha. Agaseke k'ubumenyi. Ubwenge n'ubumenyi tuvoma mu bitabo by'abanditsi ndetse n'izindi nyandiko zitandukanye. Agaseke k'ubumenyi. Ibigwi n'ubutwari byaranze abagiriye Kiliziya n'isi yose akamaro. Agaseke k'ubumenyi. Ingingo nyinshi zitandukanye muri Kiliziya ndetse n'ubuzima rusange ziganirwaho hifashishijwe inzobere n'abashakashatsi batandukanye, hagamijwe kunguka ubumenyi. Agaseke k'ubumenyi. Agaseke k'ubumenyi kuri Radio Maria Rwanda. Kongiye kwasuhuza mwe mwese muteze amatwi Radio Maria Rwanda, ijwi rya Gikristo rigurekeza aho uri hose. Tugize umwanya w'ikiganiro agaseke k'ubumenyi, nk'ibisanzwe nitwakiza Imana Faust. Uyu munsi rero ingingo tugiye kuganiraho ni rebana na Bikira Mariya, aho Bikira Mariya yitwa umwamikazi w'ijuru n'isi. Ibi murabizi rero nk'abakristo ba Kiliziya Gatolika, ariko ntabwo bihagije kuba tuzi yuko Bikira Mariya ari umwamikazi, ahubwo ibisobanuro by'uko Bikira Mariya ari umwamikazi ni ibihe, byavuye he? Ese twese dusobanukiwe ko Bikira Mariya ari umwamikazi uretse kubyumva gusa? Tugiye kubifashwamo rero n'umutumirwa dufite uyu munsi kuri Radio Maria Rwanda, ni Padiri Niyonsaba Clement. Ni umupadiri mukuru wa paruwasi ya Yuve muri diyoseze gatolika ya Cyangugu. Padiri, muraho neza? Muraho. Yego, Kristo Yesu akuzwe. Teka ryose. Tubahaye ikaze kuri Radio Maria Rwanda. Ubushize mwaduhaye ikiganiro cyiza kivuga kuri Bikira Mariya ugira inama nziza. Uyu munsi rero turashaka ko mutuganira kuri Bikira Mariya umwamikazi. Murakoze cyane. Uko bavivuze, ndi Padiri Clement Niyonsaba, padiri wa diyoseze ya Cyangugu, ukorera ubutumwa muri paruwase ya Yove. Iyo paruwase ya Yove yaragijwe Bikira Mariya umwamikazi w'ijuru n'isi. Yego. Mu munsi mukuru duhimbaza tariki ya 22 z'ukwezi kwa 8. Nyuma y'icyumweru kimwe habaye umunsi mukuru wa Somusiyo. Ku byo rero ngiye kuwaganiriza bivuga Bikira Mariya umwamikazi. Yego. Kwabihera cyane ku nyandiko ya gishumba ya Papa Pio wa 12 yo ku wa 11 z'ukwezi kwa 8 1954. Inyandiko yitwa Ad Cheri Reginam. Yego. Ad Cheri Reginam bivuga mu by'ukuri ku mwamikazi w'ijuru n'isi. Mu nyandiko za Kiliziya umupapa iyo yandika, buri nyandiko ya gishumba ihabwa umutwe w'amagambo atangira iyo nyandiko yavuze. Niyo mpamvu iyo nyandiko bayise ku mwamikazi w'ijuru n'isi. Aho papa yatangiye avuga ati, kuva kera mu myaka ya mbere ya Kiliziya Gatolika, abakristo ntibahwemye gutumbagiza amasengesho yabo n'indirimbo z'ibisingizo ku mwamikazi w'ijuru n'isi. Iyo ku mwamikazi w'ijuru n'isi iyo bagiye kwandika mu Kilatini ni ibanza. Yego. Niyo mpamvu bahereye ngo ku mwamikazi w'ijuru n'isi. Kuva kera abakristo ntibahwemye gutumbagizayo amasengesho n'indirimbo z'ibisingizo. Iyo nyandiko rero yitwa Ad Cheri Reginam niyo mperaho igaragaza cyane uko Bikira Mariya ari umwamikazi. Kandi ikindi mu ntangiriro navugaho ni uko Bikira Mariya ntabwo yitwa umwamikazi gusa, tunamwita umubyeyi, tunamwita umubikira. Yego. Ariko cyane cyane ayo mazina atatu niyo agaruka anafite uruhare runini cyane rugana ku mahame yemejwe na Kiliziya kuri Bikira Mariya. Rero icyo umuntu yaheraho ni uko nyine kuva kera abakristu bakiriye Bikira Mariya nk'umwamikazi. Babihera cyane kuba
baremeje ku ihame rya mbere rivugwa kuri Bikira Mariya, ihame ryo muri 431, ihame ryabereye muri konsile ya Efezi ryemeza ko Bikira Mariya ari nyina w'Imana. Uwa Bikira Mariya ari nyina w'Imana nuko Imana ni umwami wacu. Yego. Ni nyina wa Yesu Kristo. Yesu Kristo umwami. Yego. Ibi kandi bigahuzwa cyane n'ivanjili yanditswe na Luka umutwe wa mbere kuva ku murongo wa 32, aho marayika Gaburiyeli yabwiye Mariya ibigiye kumubaho, ko yabaye umutoni mu maso y'Imana, ko agiye kubyara umwana w'Imana, maze akamusobanurira ko uwo agiye kubyara uzitwa Yesu azaba umuntu ukomeye, kandi bazamwita mwene nyirijuru. Nyagasani Imana azamwegurira ingoma ya se Dawudi, azategeka umuryango wa Yakobo ubuziraherezo, ingoma ye ntizashira. Aya magambo yo mu murongo wa 32 ni ikimenyetso ko Yesu wavutse ari umwami. Yego. Kandi Bikira Mariya wabyaye umwami nyine ni ikimenyetso cy'uko ari umwamikazi. Bamwe baravuga bati twakavuze ko ari umugabekazi. Yego, nibyo. Ibyakavuzwe ko ari umugabekazi, ariko umugabekazi ni nyina w'umwami. Ubwo umwamikazi yabaga ari umugore w'umwami. Yego. Mu gihe rero Bikira Mariya tumwita umugabekazi, hamwe ahandi tukamwita umwamikazi, ariko byemejwe na Kiliziya ko bikwiye kuvuga umwamikazi, kubera ko Yesu na se ari umwe. Numwe, ntabwo ari babiri. Yego. Niyo mpamvu Bikira Mariya mu butoni yagize imbere y'Imana, ntabwo Yesu Kristo yavutse ari umwami, umwami abyara umwami. Niyo mpamvu Yesu ni umwami na se ni umwami. Niyo mpamvu Bikira Mariya ari umwamikazi. Bahera aho ngaho rero bagahera mu nyandiko za Kiliziya bakerekana uburyo Yesu Kristo yagiye koko agaragaza ko ari umutegetsi, bityo haba abakurambere bo hambere bahereye kuri marayika Gaburiyeli, abatagatifu nka Efremu na Elizabeti mutagatifu dusanga muri ivanjiri yanditswe na Luka, nawe avuga ko Bikira Mariya ari umutegetsi. Aho yagize ati mbikesha iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye angenderere. Yego. Muri Bibiliya igisobanuro umutegetsi nko mu rurimi rw'Igisirabe mu Basiriya, ubundi Mariya ubwaryo rivuga umutegetsi. Mariya ni izina rivuga umutegetsi mu rurimi rwa Siriya, kandi ururimi rw'Abasiriya ni ururimi cyane rwegeranye n'Igiheburayi. Yego. Bari narwo bagiye bavoma Ikilatini, Ikigereki nk'indimi zakoreshejwe cyane muri Kiliziya, ku buryo bimwe mu bisobanuro by'izina Mariya harimo umutegetsi. Muri kuri ya tariki nababwiye duhimbazaho Bikira Mariya umwamikazi, 22 z'ukwa munani, tunavuga ko Bikira Mariya yakiriwe n'abamarayika mu ijuru bakamwimika. Yego. Bikira Mariya mu bisingizo za Bikira Mariya nyine dusangamo ko ari umwamikazi w'abamarayika. Yego. Umwamikazi w'abatagatifu, umwamikazi w'abasokuruza. Kuba ari umwamikazi ni ukuvuga ngo yatambutse, yabaye umuyobozi wabo. Bikira Mariya rero ubwamikazi ku bamarayika, ku batagatifu, abikesha kuba yaratsinze. Yatsinze intambara. Abakristu barabizi, abamarayika nabo ubwabo nubwo baremwa ari ibiremwa bifite roho nsa,
bageze aho baratsindwa yego kuko nubwo ari ibiremwa bigizwe na roho gusa ariko ni ibiremwa bikoresha ugushaka kwabyo bifite kwigenga ni ibiremwa byigenga nta kimana yaremye ngo igihe agahato ikigira umucakara abambarayika mu rukundo rw'Imana barigenga niyo mpamvu bakoresheje kwigenga kwabo nabi havamwe abatsindwa yego Bikira Mariya rero yageze mu ijuru bamaze kumwimika abamarayika baratangara bati ese wowe watsinze uti wowe wari ufite umubiri ariko umubiri ntiwagutsinda nyamara twebwe tunafite roho yonyine tujya dukoresha ugushaka kwacu nabi ugatsindwa niyo mpamvu havuyemo amashitani none wowe uraturenze ukanuvuge gutyo mu kwimikwa n'abamarayika uraturenze Bikira Mariya wowe umubiri wawe warawukontroye ugushaka kwawe ubwigenge bwawe urabukoresha uvuga yego imbere y'Imana ugihe hari abamarayika bavuga oya imbere y'Imana yego wowe wagumye imbere y'Imana wakomeje kugenda imbere y'Imana uri intungane kiwaganzwa n'umubiri kiwaganzwa n'isi kiwaganzwa n'ibindi byo ari byo byose biganza abandi bantu kuko Mariya ari umuntu rwose nta kintu na kimwe yaratambukije abandi abajya bavuga ngo yahawe ubutoni yahawe ingabire nibyo koko yarazimawe ariko se twebwe twarazimwe ni ikibazo twebwe natwe ntitwazimwe ahubwo we ingabire yahawe yazikoresheje neza agera ubwabo umutoni naho twebwe hari igihe duhabwa ingabire tukanazirengaho tukazikoresha nabi kubera ko twifitiye ubwo bwigenge we rero gushaka kwe kose yagushyize mu biganza by'Imana avuga ati ndi umuja wa nyagasani byose bimbeho uko kwemera akemera kuganza wa mubiri akemera kuganza isi akemera kuganza ugushaka kwe biramuzamura bikamushyira hejuru y'abamarayika abatagatifu nabo babonye ukuntu abamarayika bamushagaye nabo baje mu ijuru bati yewe natwe n'umwamikazi w'abatagatifu none se twebwe nubwo turi abatagatifu ariko twanyuze mu isi yanduye ndetse iranatwanduza kurandura yo tutagira ubuntu bw'Imana bw'umwana w'Imana waducunguje amaraso ntabwo twari kujya mu ijuru waje mu ijuru turi abatagatifu kubw'imbabazi Kristo yatugiriye adupfira ku musaraba titwebwe twakoresheje ugushaka nabi turenga ku mategeko cyakoze turigarura dusaba imbabazi niyo mpamvu Imana yatugiriye ubuntu tugera mu ijuru nakuko urigezemo nta cyaha wowe ntabwo wigeze ugwa uraturenze urumva byarabatangaje nabo baratangara uyu Bikira Mariya rero tuzamubona nk'umwamikazi arangwa no kuba afite inkoni yego ishusho ya Bikira Mariya umwamikazi ari hamwe na hamwe adafite inkoni y'ubutegetsi ariko inkoni igaragaza inkoni y'ubutegetsi yego hari ishusho tujya tugaragarizwa igaragara ahantu henshi Bikira Mariya ari kwimikwa ni kuraso musiyo yari yicaye ku ntebe akikijwe n'Imana Data umwana mwana bari kumurambikaho ikamba iyo shusho hari abantu benshi bayibonye abatarayibona nabo wenda bazayigiraho bayibona hejuru y'Imana Data na mwana bari kushyira ikamba ku mutwe wa Bikira Mariya hari inuma igaragaza ko ubutatu butagatifu bwakiriye Bikira Mariya bukamwimika yego icyo gihe Yesu yari afite inkoni
umukwimika Bikira Mariya yarafashaga koni inkoni ya cyami iyo bita Sebutre Royale mu Gifaransa yarafashe iyo nkoni ya cyami nk'umwami arangije yari yiteye igishura gitukura abantu benshi barabizi ni ikimenyetso cy'ubutegetsi yego tapis rouge ni ikimenyetso mujya mubona kenshi abaperezida yo basuye ibihugu babategurira aho banyura hatukura n'abanyacyubahiro bandi mu birori byateguwe runaka ubona bateguye amatapi atukura yego tapi ni tapi ya cyami ubutegetsi umugenga w'ubu bukwe umugenga w'ibi birori arubashywe ububashywe w'ibi birori aranyura ku itapi akenshi itapi bayirambura abandi batumirwa bose bahageze yego cyangwa banayirambura mbere bagategura inzira z'abandi batumirwa icyo gishura cya cyami nicyo tubona muri Yesu Kristo umwami kuri Kristo umwami Yesu tumubona yiteye igishura gitukura yego mwibuke ko na Pilato ari gupfobya Yesu n'ubutegetsi bwe bamwaze kumuhundaniriza igombaniro ryose bamaze kumukubita baramujyana bamwambika igishura gitukura yego ndetse ntibamuhaye igishura gitukura gusa ngo bagaragaze ko ari umwami bazanye n'ikibingo urubingo barumufatisha mu kiganza uru rusanzwe urubingo rusanzwe kumwereka ko ubwo bamuhaye inkoni ya cyami kandi yari afite inkoni yagombye kugira inkoni ikomeye ya cyami ikomeye y'icyuma mu gihe noneho bamuhaye urubingo muzi ukuntu urubingo rworoshye ko kumupfobya ngo nta nkoni yawe nta gishura cyawe no kumushinyagurira bamuhaye igishura gitukura cyane kandi igishura cy'ubutegetsi igishura cyitwa gitukura cy'ubutegetsi bakita rouge pourpre cyangwa rouge royale bibiri yari naho tuvuga umuhemba ni umutuku mu by'ukuri udatukura cyane nk'amaraso ahubwo wagira ngo umishe nk'akabara k'umukara ntabwo ari umutuku upika cyane uwo mutuku rero icyo gishura Yesu yari yambaye afite n'inkoni bamaze kumwambika ikamba bamushyizeho n'icyo gishura kigaragaza ko ari umwamikazi yego bamuhana ya nkoni y'ubutegetsi igaragaza ko ari umwamikazi ku ishusho nakweretse ku gatabo ka noveni twakoze twifashisha muri paruwasi umwamikazi w'ijuru n'isi ya Yove tubona Bikira Mariya anazamuye ukundi kuboko kw'indyo agaragaza intoki ebyiri ziri hejuru intoki ebyiri zisumba izindi na Kristo umwami ajya yifata ku icyo kimenyetso agaragaza intoki ebyiri izo ntoki abahanga bagiye bashushanya bakora amashusho zishushanya zisobanura ko Yesu Kristo ari Imana rwose n'umuntu rwose iyo Bikira Mariya zerekana aho ati ntabwo ndi umwamikazi ubonetse wese umwamikazi ku bwa Kristo umwami umuntu rwose n'Imana rwose ubwo abantu batari bazi ubusobanuro bw'izi ntoki zizamuye ni ukuvuga ntibisobanura ko abahereza icyubahiro umwana we Yesu Kristo ndetse na ubwe yego ubwamikazi bwe nta cyubahiro bwakagize agikesha Kristo umwami yego hanyuma padi iyi shusho n'ubundi ndabona Bikira Mariya akandagiye inzoka isa n'iyazamuye umutwe ibi byo bisobanura iki Bikira Mariya ahantu hose agaragaza ko akandagiye inzoka afite ububasha ku isi no ku kuzimu reka mbivuge ntyo kuri ya shusho nababwiraga Bikira Mariya ari kwambikwa ikamba n'Imana Data na Yesu Kristo na Roho Mutagatifu kuri iyo shusho tubona Imana Data ifite isi mu kiganza yego iyo birangiye rero Bikira Mariya amaze kwimikwa aho ngaho ni kuri asomusiyo yagiye mu ijuru
ari nayo mpamvu bashize nyuma y'icyumweru yamaze kwimikwa agaragara noneho nk'umwamikazi atarwa ngo ari kujya mu bwamikazi ngo amaze kugera mu bwamikazi kuri ya 22 nyuma y'icyumweru azagaragara yasi Imana data yayimuhaye ayikandagiye yanakandagiye inzoka yari iri ku isi yego bigaragaza ko atsinze ububasha bwa Sekibi. Ya nzoka yo mu ntangiriro Bikira Mariya ukandagiye inzoka ni Bikira Mariya watsinze. Urumva ngo iyi nzoka ishushanya Shitani. Ishushanya Shitani ko Bikira Mariya ataganjwe n'ububasha bwa Shitani ko yatsinze Shitani. Bikanahuza n'ibyo dufite mu gitabo cy'intangiriro cya Bibiliya umutwe wa gatatu aho Imana ibwira Eva ko iriya nzoka umugore azayijanjagura umutwe wenda nayimukomeretse ku gatsinsino ikomeretse urubyaro rwe ku gatsinsino ni ukuvuga ngo abantu bagomba guhora bari maso yego nicyo kuvuga ngo urubyaro ukomeretswe ku gatsinsino urupfazaba maso hari ya Shitani yatsinzwe ariko ikirashya imigeri yego ushobora kugukomeretsa ukavaho n'igikomere gikura ukanga Imana Bikira Mariya watsinze ububasha bwa Sekibi ajanjagura ya nzoka yo mu ntangiriro niwe mugore wavugwaga nk'uko inyandiko z'ibitabo bitagatifu zivuga niwe mugore wavugwaga muri cya gihe cy'intangiriro niwe Eva mushya ibaruwa yandikiwe Abaromani niwe Paulo mutatawa ati gutsindwa kwaturutse kuri Eva wa kera ugutsinda biva kuri Kristo na Eva mushya Kristo agaragara nka Adamu mushya Bikira Mariya akagaragara nka Eva mushya yego murakoze cyane ni ikiganiro rero agaseke kumenyi aho turi gusobanukirwa byimazeyo Bikira Mariya umwamikazi w'ijuru n'isi turi kumwe na Padiri Niyonsaba Clement umpadiri mukuru wa diocese wa paruwasi gatolika ya Yove muri diocese gatolika ya Cyangugu hanyuma padi turagira ngo mudusobanurire ubutegetsi bwa Bikira Mariya busobanurwa bute cyangwa buvugwa bute mu bitabo bitagatifu bya liturujiya murakoze ubu butegetsi nk'uko nyine bigaragara muri ya nyandiko ya papa ubutegetsi buhera ku Mana Imana rurema yabaye umutegetsi wa byose bityo na Bikira Mariya ntabwo yabaye umutegetsi gusa wa bikeya nawe aba umutegetsi wa byose Imana mu kurema niko uyu papa Pio wa 12 yanditse ngo mbese nk'uko twabyumvise nk'uko tubyumva Mariya yiswe nyina w'umutegetsi yego ubwo dukuriza kwemeza ko ari umwamikazi kuko ari we wahaye ubuzima ubwo muhungu kuva mu isamwa tujye nk'umuntu kandi kubw'ubumwe mayobera abajambo uyu jambo Yesu Kristo yamuhaye ubumwe mayobera bafitanye mutagatifu Yohani Damaseni niwe wavuze ngo Bikira Mariya yabaye umutegeka w'ibyaremwe byose igihe abaye nyina w'umuremyi kwa ngo Bikira Mariya nu aba umutegeka aba umwamikazi kuva abaye nyina w'umuremyi muri inyandiko nanone asobanura ubutegetsi bwa Bikira Mariya aravuga ati nk'uko Imana mu kurema byose kubw'ububasha bwayo byayigize se n'umutegetsi wa byose ni nako Bikira Mariya mu kuvugurura ibintu byose kubw'ukumvira kwe byamugize nyina n'umutegetsi wa byose wango Bikira Mariya ubutegetsi bwe mu bitabo bya liturujiya mu mvugo za liturujiya agaragara nk'umuntu wabaye nyina w'umuremyi bityo kuba nyina w'umuremyi bituma aba
na n'umutegetsi nawe. Ahandi muri inyandiko bagaragaza ko kuva kera mu mugambi w'Imana harimo umukiro. Umugambi w'umukiro wa roho Bikira Mariya yafatanyije na Yesu Kristo ku bushake bw'Imana Data. Yego. Kubisonga y'umukiro biba nk'uko Eva yafatanyije na Adamu bakabisonga y'urupfu. Ni bimwe nari maze kuvugaho. Twanavuga ko ari we warinzwe inenge y'icyaha aho iva ikagera, cya bike bwite ntabwo yigeze akora icyaha, ni wa mutsindo ku kibi cyangwa icy'uruhererekane mu miryango mu buryo ubwo ari bwo bwose. Twavuga ko umukiro wacu washobotse kubera habayeho uburyo bwo kurinda uwakomotswe w'umukiro, aho abantu bari barokamwe n'urupfu biturutse ku mugore twakijijwe n'ubundi biturutse ku mugore. Gore uvugwa ni Bikira Mariya, ni we umukiro wacu waturutseho, ni we soko y'umukiro. Niba rero Bikira Mariya ari gusohokwamo n'uwatanze itegeko n'umutegetsi, nawe araza nk'umutegetsi, araza kugaragara nk'umutegetsi. Mu bitabo rero bya liturujiya abatubanjirije, abatagatifu, abayobozi ba kiliziya bakunze kubigarukaho cyane, bagaragaza uko Bikira Mariya rwose nta muntu ukwiye gushidikanya ko ari umutegetsi, ko ari umwamikazi. Murakoze cyane. Noneho mumaze kudusobanurira uburyo ibitabo bya liturujiya bisobanura uburyo Bikira Mariya ari umwamikazi. Noneho nyir'ubutungane Papa Piyo wa 12 nk'uko mwabitubwiye ku itariki ya 11 kwezi kwa munani 1954 nibwo yashyizeho iryo hame rivuga ko Bikira Mariya ari umwamikazi. Noneho uyu munsi ukabuhimbazwa by'umwihariko nyuma y'icyumweru habaye umunsi mukuru ujyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya. Uyu munsi mubona uhimbazwa uko bikwiye, Bikira Mariya nk'umwamikazi mubona ahabwa ku gaciro mu bakristo nk'uko yakagombye kugahabwa? Urakoze Foste. Nabanza gakosora gato mu byo muvuze. Ntabwo kuba Bikira Mariya ari umwamikazi ari ihame rishya. Yego. Icyo twita amahame kuri Bikira Mariya ni ibyamaze gukorerwa ubushakashatsi bikemezwa n'ubuyobozi bwa kiliziya. Ayo mahame twemera kugeza uyu munsi nane. Yego. Nayasubiramo kugira ngo n'abankurikiye baje bahora bamenya ibyo kiliziya yemeje ijana ku ijana ko ari ukuri ndakuka. Iyo tuvuze ihame tuba tuvuze ukuri ndakuka. Ihame rya mbere, Bikira Mariya ni nyina w'Imana. Yego. Ihame rya kabiri, Bikira Mariya yagumirije kuba isugi. Yabaye isugi mbere yo kubyara, mu kubyara na nyuma yo kubyara. Yego. Ihame rya gatatu, Bikira Mariya mutasamanywe icyaha. Ihame rya kane, Bikira Mariya yajyanywe mu ijuru na roho ye n'umubiri we. Yego. Ayo niyo mahame ane afite n'ishingiro rituma tumuvugaho n'ibindi. Ariko byemejwe nk'ukuri ndakuka aribyo twita amahame nayo ngayo ane. Muri inyandiko ya Papa yitwa Ad Celi Reginam ku mwamikazi w'ijuru n'isi, hari aho yagize ati: ntabwo mu gushyiraho umunsi w'umwamikazi w'ijuru n'isi, uwo munsi mu kuwushyiraho ntabwo dushatse guha abakristu ihame rishya ry'ukwemera. Kuko izina ry'umwamikazi kimwe n'ingingo zisobanura ubutegetsi bwa Mariya zagaragaye no mu bihe bitandukanye byabanje. Kandi mu nyandiko za kera za kiliziya birimo, kimwe no mu bitabo bya liturujiya. Turifuza gusa kubyibutsa binyuze muri iyi nyandiko ya gishumba, kugira ngo buri wese avugurure ibisingizo yerekezaga ku mubyeyi wacu wo mu ijuru. Yego. Kandi ngo buri wese mu mutima we hagumanemo ubusabanira Mana mu kuyoboka uwo mubyeyi, ari nako gutanga umusanzu
kumukiro wa roho mm. ako ngako yakavuze mu magambo sanatangira yerekana ko atari ihame rishye mm. icyo rero mwari mumbajije ese uyu munsi urahimbazwa mm. ntabwo uhimbazwa uko bikwishye yego impamvu ni iyihe impamvu nuko mm. abakristo bamwe na bamwe ntabwo basobanukiwe cyane n'uyu munsi yego ibingibi nagiye nsindagira bamwe bazabyumva babigendereho bagire uko babyumva mm. ariko nta nubwo bafite amasengesho yo kubafasha mu gutegura neza uwo munsi nka noveni zigenda zitwinjiza mu minsi mikuru itandukanye mu mm. Rwanda kugeza uyu munsi nta noveni yari irimo itegura umunsi mukuru wabikira Mariya umwami kazi mm. ni noveni itangira ku itariki ya 13 z'ukwa 8 ikarangira nyine kuri 21 z'ukwa 8 buca duhimbaza umunsi mukuru wabikira Mariya umwami kazi mm. Kubw'amahirwe iyi noveni nashoboye kuyikura mu zindi ndimi nyishyira mm. mu Kinyarwanda ndetse nyishyira no mu kantu kameze nk'agatabo ku buryo uwashaka kuyiyambaza nayo yayibona mm. yayibona akajya byibura ayisenga ntabwo iyo dusenze twifashishije amasengesho ari ihame ngo bitangire kuri 13 z'ukwa 8 bizageze kuri 21 mm. kubera ko ni isengesho rifite imbaraga nyinshi twebwe muri paruwase yacu yaragijwe bikira mara umwami kazi turarikoresha buri kwezi yego nisengesha abakristo bakunze ni noveni itari ngufi cyane mm. ukayikundira cyane ko irimo ibisobanuro byose n'ubuzima bwose bwa bikira Mariya kuko ya mavanjiri avuga kuri bikira Mariya bya bitabo by'abahanuzi bivuga kuri bikira Mariya nuko azabyara kwa mutsindo twavuga uburyo yatsiratsije shitani byose mm. birimo ndetse tugasangamo n'amasengesho yo kumwiyambaza nka bikira Mariya umwami kazi mm. Hari isengesho abakristo bose bazi ariko batazi neza ko riganisha kuri bikira Mariya umwami kazi yeah. Isengesho rivuga ngo bikira Mariya mubyeyi udutegeka mm-hmm. ndakwihaye rwose ngamaso yanjye n'amatwi yanjye n'ururimi rwanjye ndakwihaye rwose ngira ngo nkwereke ko ndu wawe mubyeyi mm. w'imico myiza kuko ndu wawe undinde undengere ungire icyo wigengaho mm. Iryo sengesho nirigana kuri bikira Mariya umubyeyi udutegeka yeah. Umwami kazi bikira Mariya umutegetsi mm. Hari nandi masengesho agaragaza bikira Mariya umutegetsi muri aka gatabo ka noveni arimo isengesho ryitwa mwami kazi w'ijuru ukwiye icyubahiro yeah. Isengesho ryahawe mutagatifu Ludovico Sestrake mm. yari umupadiri ubwo yabonekerwaga na bikira Mariya. Bikira Mariya yaramubwiye ngo dore shitani yanyanyagiye ku isi arashaka kwigarurira abantu benshi mm. ijya gusa nka bya bindi bikira Mariya yavugiye ikibeho ngo musabire isi igiye kugwa mu rwobo yeah. Uwo padiri Ludovico Sestrake yeretswe roho mbi ziri gukwira mu bantu zishaka kujya kubagusha mm. maze araba bikira Mariya amubwira ati mugombe rero nimusabe nimupfukame musabe Imana Data yohereza abamarayika mm. babarwaniriri kuko ku bwanyu ntabwo muza gushobora gutsinda ziriya roho mbi zamanuriwe ku isi ziri kwinjira mu bantu yego uyu Ludovico Padre Sestrake Ludovico yasubije bikira Mariya ati ese ko mwabibonye ko imbaraga zacu ari nge kuki tugomba gupfukama tugasenga nka dutabaye ahubwo mukatwoherereza abo bamarayika vuba tutagombye kubasaba ehe bikira Mariya yasubije ijambo ryiza mm. Aramubwira ngo isengesho ni ikintu ngombwa kugira ngo ingabire z'Imana zigere ku bantu uh-huh. Isengesho ni ikintu ngombwa kugira ngo ingabire z'Imana zigere ku bantu yego uvuga ngo noneho Ludovico amaze kumva ko isengesho ari ikintu ngombwa mm. yahise apfukama abwira bikira Mariya ati mubyeyi
koko ni ngombwa ariko turi kubona tutaza kubona amagambo tuza kubivugamo kugira ngo Bikira Mariya dutabare kugira ngo babamarayika baze tese ntiwanyigisha isengesho najya mvuga mbwira Imana aho kugira ngo nze gupfukama mbwira Imana ngo ngwino ngwino ngohereza abamarayika kaba nabivuga mu magambo atariyo wampaye imvugo ikwiye naza gusengamo kugira ngo Imana data itwoherereze abamarayika baturwanirira ubwo yabahaye iri sengesho naryo navanye mu rurimi rw'igifaransa ndishyira mu kinyarwanda ndavuga Bikira Mariya w'ijuru ukwiye icyubahiro bararisenga bati mwamikazi w'ijuru ukwiye icyubahiro wowe ugenga abamarayika bose we kuva mu ntangiriro wakiriye ububasha bw'Imana n'ubutumwa bwo kujanjagura umutwe wa shitani turagusabye twiyoroheje ngo wohereze imitwe y'ingabo zo mu ijuru kugira ngo kubwitegeko ryawe n'ububasha bwawe bakurikirane amashitani bayarwanye aho ari hose bahoshe umuvumba n'ubugome bwayo kandi bayameneshereze mu muriro w'iteka ninde usa n'Imana ninde usa n'Imana ninde usa n'Imana mawe mubyeyi mwiza kandi wuje ubwuzu uzabiteka urukundo rwacu n'amizero yacu mubyeyi mwiza w'Imana ohereza abamarayika batagatifu baturwanirire kandi birukane kure yacu ububasha bw'umwanzi shitani bamarayika batagatifu barinzi bacu namwe bamarayika bakuru tubasabye iteka kurwanirirwa namwe no kurindwa namwe amina iryo ni isengesho Bikira Mariya ubwe yahaye uyu padiri Ludovico Sestrake ambwira ati mugomba kujya mutabaza Imana muntabaza kugira ngo haze abamarayika babarwanirire yego rero iyi noveni ikindi gikomeye mushobora kumva ngo ku munsi wa mbere amasengesho icyo tuzirikana ku munsi wa mbere aravuga ngo kuki shitani yangura unuka Bikira Mariya abinzi rozari uburyo ihashya shitani yego shitani hari igihe twagiye gusengera ahantu ba umuntu yahanzweho dutangiye kuvuga ishapure tuye kumva kumva amashitani atangiye kumuborogeramo ati yo bazanye na ka kagore Bikira Mariya rero atsinda shitani ku munsi wa kabiri icyo bazirikana bya jambo ngo azakujanjagura umutwe yego Bikira Mariya azajanjagura umutwe wa shitani ku munsi wa gatatu bakazirikana ngo binyuze kuri Bikira Mariya Yesu ni Yesu janjagura shitani yego Yesu Kristo mu bubasha bwe kuko baranavuga ngo urubyaro rwe ruzakujanjagura umutwe kujanjagura umutwe Yesu rero ni urubyaro rwa Bikira Mariya ni urubyaro rwa wa mugore niwe ujanjagura shitani kuko niwe ububasha bwose buturukaho Yesu afite icyubahiro gitambutse kidahabwa undi uwo ari we wese Yesu ni Imana yego Bikira Mariya rero we si Imana niyo mpamvu tuvuga ngo ukujanjagurwa kwa shitani ni Yesu ugukora ku munsi wa kane tukazirikana ngo Bikira Mariya yasimbuye Lusofero mu ijuru ni ikintu gikomeye Lusofero wari ufite umwanya wungirije ubutatu butagatifu yashidutse yikujije aratsindwa hananturirwa hasi yego Bikira Mariya niwe waje kuza afite umwanya ukurikira ubutatu butagatifu ya data na mwana na roho mutagatifu hataho Bikira Mariya kuko twamaze kumva ko akuriye abamarayika yego Bikira Mariya rero niwe wasimbuye niwe wafashe wa mwanya w'icyubahiro Lusofero yari afite mu ijuru kubera ko yaruse abamarayika yego tukazirikana ku munsi wa gatanu ngo utasamanywe icyaha anyuranye kure na shitani shitani yo ni indiri y'ibibi naho undi we ntiyaranzwe inenge
niyo mpamvu bavuga ko utasama mu cyaha anyuranye kure na shitani nubwo shitani muhiga ariko baranyuranye ku munsi wa gatandatu tukibuka ijambo bikirama yavuze mu kuzirikana ngo yibutse umuja utavugwaga ukoroshya kwa Bikira Mariya niho hatutse ubutoni bwe mukoroshya kwe havuye ubutoni bwe umunsi wa karindwi tukazirikana ngo yego ya Mariya ku Mana yahambuye amapfunda akomoka ku kutumvira kwa Eva yego ya Mariya yahambuye amapfundo buri munsi hagiye hari icyo tuzirikana bagatanga ijambo ry'Imana bagatanga n'amasengesho n'uburyo bikurikirana umunsi wa munani baravuga ngo shitani yanga muntu aho ava akagera niyo mpamvu imuhigahiga ngo imuture mu kibi bakaduha rya jambo ry'Imana ryo mu byahishuwe aho shitani yari arekereje umwana uvuka wa muconshomere bikagaragaza ko shitani yanga urunuka abantu yanga umuntu aho ava akagera ku munsi wa cyenda rero bakatubwira ngo kuki tugomba kwizeka ku rukundo dukunda Bikira Mariya mutagatifu nta yindi mpamvu iri jambo ry'Imana ryo ku munsi wa cyenda unyemerere mbivugeho ni rya rindi muri Gatena y'abarejiyo yego bavuga ngo uyu ninduje usa n'umuseke weya mwiza nk'ukwezi ubengerana nk'izuba agakangaranya abanzi nk'ibitero kibabwe neza iri jambo hari abantu batazi ko riba muri Bibiliya yego riba mu gitabo cy'indirimbo ihebuje umutwe wa gatandatu kuva ku murongo wa cyenda kugera ku wa cumi ni ijambo rero bavuga ati ninduje gutabara ni wa wundi Bikira Mariya ni mwiza niyo mpamvu bari kuvuga ngo kuki tugomba kumwizirikaho ninduje afite ubwiza ga budasanzwe mwiza nk'izuba nk'izuba agakangaranya abanzi ubwo se ninde utamwizirikaho koko tukavuga ngo kuki tugomba kwizirika ku rukundo dukunda Bikira Mariya mutagatifu nuko iyo noveni soza hakajyaho rero n'ibisingizo ibisingizo by'ubutegetsi bwa Bikira Mariya bisoza Bikira Mariya afite ibisingizo byinshi hari iby'izina rye ritagatifu kuba atabara iteka abahanga abasizi abateolojiye abazi by'iyobokamana begeranya ibyo twavuga kuri Bikira Mariya kugira ngo tube dukoresheje imvugo inoze itarimo kunyuranya n'amahame ya Kiliziya aho ngaho rero bagiye badushyiriramo ngo niki twavuga kuri Bikira Mariya yego hano rero kuri Bikira Mariya umubyeyi udutegeka Bikira Mariya umwamikazi bavuga n'ibisingizo by'ubutegetsi bwa Bikira Mariya aho ndetse barambura cyane rya cya gisingizo cyo twavuze cya cy'umwamikazi yego naho bavuga umubikira bakavuga umubyeyi ariko bagera ku mwamikazi bakabirambura bakerekana ko ari umwamikazi ku buryo bwinshi umwamikazi w'urukundo umwamikazi w'impuhwe umwamikazi w'amahoro umwamikazi w'abamarayika umwamikazi w'abasokuruza n'uw'abahanuzi umwamikazi w'intumwa n'uw'abahowe imana umwamikazi w'abemeye imana n'uw'ababikira umwamikazi w'abatagatifu bose umwamikazi uzira inenge y'icyaha cy'inkomoko umwamikazi w'imiryango Notre Dame de la Famille na hambere bavuga umwamikazi w'imiryango mu bisingizo byose nahuye nabyo bavuga umwamikazi w'imiryango k'igisingizo twahawe noneho n'ubuyobozi bwa Kiliziya kuko nabwiye ko n'ibi bisingizo ni Papa Pio cumi na kabiri wabyemeje yego umwamikazi wa Rosari ntagatifu umwamikazi w'ibihugu byose iki gisingizo nacyo ntabwo gisanzwe mu bisingizo umwamikazi wajyanywe mu ijuru umwamikazi w'isi yose umwamikazi w'ijuru umwamikazi w'ibiremwa byose aho ngaho murumva ko bya bindi twajyaga turambura tuvuga umwamikazi mu bisingizo bisanzwe bya Bikira Mariya ibisingizo bisanzwe tubyita ibisingizo bya Bikira Mariya by'irorete
ni ntabwo bamurambura barambura ubwamikazi bwa Bikira Maria hari yahokego mu bihugu byose mu miryango mu ijuru ku isi yose mu biremwa byose ntabwo ho babirambura aho hano mu bisingizo by'ubutegetsi bwa Bikira Maria barabirambura bakerekana ko kuko aganje no mu masengesho amwe tuvuga tugenda tuvuga ngo ganza ku bantu ganza buri ku bihugu ganza ku nisengesho naryo yitwa isengesho ryo kwiyambaza umwamikazi w'ijuru n'isi ritangira avuga mu nyanja amarira y'isi rirerire sindivuga ariko riri muri ako gatabo ka noveni aho babiduha naryo ngo turyifashishe muri iyo noveni bakerekana rero kuganza kuganza mu gifaransa ni régner sur ganza ku bihugu ganza kuba marayika ganza kuri ibi utegeka mu yandi magambo naba ari wowe ushyira yitegeko rikwiye kumvirwa Bikira Maria rero hari ubu buryo bukomeye bwo kumwiyambaza mu masengesho tukaba noneho tugiye twahimbaza wa munsi wa Bikira Maria umwamikazi aho tuvuga ngo twamuhimbaje nubwo muri kiliziya atari umunsi mukuru ukomeye cyane ariko nk'abamwiyambaza by'umwihariko nk'ibigo byitirewe umwamikazi Bikira Maria umwamikazi Marilyn cyangwa se amashuri amaparuwase imiryango remezo ahantu hose bavuze bati twebwe twiyambaza Bikira Maria umwamikazi Marilyn ni ukuvuga ngo bagombye kuba bajya guhimbaza uriya munsi bakahimbaza nk'umunsi ukomeye kuko ni umurinzi wabo n'umurinzi wabo bakwiye kuhimbaza nk'umunsi ukomeye Bikira Maria rero ni umwamikazi mu masengesho rwose ahari yavuguruye meza turamwiyambaza bikajyana n'ijambo ry'Imana yego mu gushyiraho uyu munsi mukuru nyine yashyizeho umukono papa kuri iyi nyandiko kugeza tariki nababwiye ariko uyu munsi wari usanzwe uhimbazwa muri kiliziya bakawuhimbaza kuri 31 z'ukwa gatanu ni wa munsi duhimbazaho Bikira Maria ajya gusura Elizabeth mutagatifu umunsi wa visitation kuki ariho bashyiraga ko Bikira Maria ari umutegetsi kubera ko Elizabeth yari yaravuze ngo mbikeshe iki kugira ngo nyina w'umutegetsi wanjye ngenderere yego iryo jambo ryatumaga bumva bahuza Bikira Maria umutegetsi umwamikazi bakabihuza na Elizabeth wabwiye Bikira Maria koko ari nyina w'umutegetsi naho uyu mupapa agiye kubivugurura akashyira uyu munsi kuri 22 z'ukwa munani yashingiye ko Bikira Maria ntabwo yagiye kuba umwamikazi atarajyanwa mu ijuru niyo mpamvu yawegeranyije na somusiyo Bikira Maria ajyanwa mu ijuru noneho nyuma y'icyumweru bati Bikira Maria yamaze kwimikwa noneho Bikira Maria nyuma y'uko kwimikwa noneho ni umwamikazi ituma yimura ya tariki anabitandukanya n'umunsi mukuru wa visitation wa Bikira Maria asura Elizabeth yego barabitandukanya ibi minsi mikuru yagombye guhimbazwa kuko bitandukanye nyine harimo ibintu bibiri umuntu yazirikana kuko mu gusura Elizabeth tuzirikana ku rukundo rukomeye rwaranze Bikira Maria kuko mu guhimbaza Bikira Maria umwamikazi tuzirikana ku mategeko yabo mu ijuru akwiye kutugenga buriya uzagera kuri paruwase ya Yove azahasanga ingoro twubatse ya Bikira Maria imanitsemo n'amategeko y'Imana imanitsemo na bwa butumwa buhiniye mu magambo 10 ya Bikira Maria ikibeho yego kubera ko ni nk'itegeko n'amagambo aje nk'itegeko ntabwo dukwiye gutandukanya Bikira Maria umwamikazi umubyeyi dutegeka ngo tubitandukanye n'amategeko y'Imana na rya tegeko ry'urukundo Kristo yaduhaye
ningakana Bikira Mariya umubonye nk'umutegetsi umubonye nk'umwamikazi yakira ubutegetsi bw'ijuru yakira ubutegetsi bw'Imana yego padi tunagana ku musozo noneho akagatabo karimo noveni itegura umunsi mukuru wa Bikira Mariya umwamikazi ntabwo ari henshi tukabona by'umwihariko mwebwe mwakanditse babaho muri paruwasi ya Yove mubereye umuyobozi bo wenda bakabona ku buryo bworoshye abandi bantu bagakeneye bagakura hehe dukoze ikiganiro nta handi hantu karagera ntabwo nabasezeranya ngo karahari kubera ko ntabwo ari igitabo nyi mu by'ukuri nakabroshire k'inyandiko y'abandi nashyize mu Kinyarwanda nteganya ko namaze kubigeza ku mwepiskopi wa diyosezi yacu hamwe n'iyi nyandiko ya Papa Adicheri Reginamu nkereka ko ndi kubikoraho imirimo kugira ngo mfungurire abakristu nyoboye ariko abandi none ntabwo nababwira ngo hari ahandi agatabo kari kakunze uzajya mpamagara akambwira naho twakamushyirira kuri kuriye twagashakisha byoroshye tukakamwoherereza ariko none ahangaha nta yindi site twavuga ngo akagatabo kagurishirizwaho kuko ntabwo karahabwa rwa ruhushya twita imprimaturu n'ubuyobozi bwa kiliziya ariko nabisabiye uruhushya umwepiskopi wacu ayo masengesho turayakoresha kubera ko nyine ni twebwe paruwase twenyine muri diyosezi ya Cyangugu yaragijwe ubikira mari umwamikazi w'ijuru n'isi niyo mpamvu twitanguranyijwe tubimugezaho kugira ngo arebe iryo sengesho tujya dukora abone ko atari inyandiko y'ubuyobe cyane cyane ko iyi nyandiko Adicheri Reginamu nasanze nta bantu benshi bari bayizi hari askrike inyandiko za gishumba nyinshi zivuga kuri Bikira Mariya ariko iyi ivuga kuri Bikira Mariya umwamikazi ntabwo izwi henshi niyo mpamvu nta n'ahantu henshi biragera ariko namaze kubyegeranya no kubihuza ntegereje kuzabona uruhushya kugira ngo bisohoke bigere n'ahandi kuri ariko uwashaka iryo sengesho akampamagara kuri ya telefone 0788544063 nayisubiramo 0788544063 umpamagaye kuri iyo nimero ukambwira naho uherereye dushobora kumvikana uburyo ki iyo noveni yakugeraho ni noveni dukoresha kenshi kandi nari ngiye kuvuga ngo igakora ibitangaza n'ubundi ntabwo uyibeshye igakora ibitangaza isengesho ryose rikora ibitangaza n'amasengesho menshi meza biriya bisingizo bya Bikira Mariya utegeka ibisingizo by'ubutegetsi bwa Bikira Mariya ni inshamake kuri iyi nyandiko ya Papa irimo ku buryo ukagize ntabwo agira isengesho gusa ahubwo agira n'ubumenyi kuri Bikira Mariya bwisumbuyeho yego niyo mpamvu nicuza nanjye ko kazagera kuno ku bandi cyane cyane abakunda Bikira Mariya nk'umwamikazi cyane cyane abajyaga bumva mwamikazi mu bisingizo ntibamenye inkomoko biva kuri bwa butegetsi bwa Kristo ikazagera no kuba nawe nyine asangiye ubutegetsi n'umwana we yego Padi rero reka tubashimire ku kiganiro cyiza muduhaye kandi turizera ko n'ubundi muzajya mukomeza kuduhereza ubumenyi butandukanye kuri Bikira Mariya no mu biganiro byacu bitaha tuzakomeza kubiyambaza reka tubashimire cyane murakoze namwe nshimiye n'abandi badukurikiye n'abazadukurikira bose Bikira Mariya umwamikazi w'ijuru n'isi adusabire
natwe tuzagere mu ijuru kwishimane n'abamarayika n'abatagatifu badutanze. Murakoze cyane. Naha rero dusoreje ikiganiro agaseke kumenya, ikiganiro cyasobanuraga Bikira Maria umwamikazi w'ijuru n'isi. Twari kumwe na Padiri Niyonsaba Clement, Padiri mukuru wa paruwasi ya Yove muri diyoseze gatolika ya Cyangugu. Ngewe nitwa Kizimana Faustin, mbabwira yuko ikiganiro agaseke kumenya kiba ku wa gatanu saa 3:40 neza nijoro, ndetse no ku wa kabiri saa 8:40 neza mu gitondo. Mugira mahoro. Agapfundikiye gatera amatsiko. Agaseke kumenya. Guhera mu mwaka w'1981 kugeza mu mwaka w'1989, Bikira Mariya nyina wa Yesu Kristo yasuye u Rwanda ikibeho ya Nyaruguru, abonekera abakobwa batatu, bityo yamabonekerwa abamwe mu mabonekerwa 17 yemewe na Kiliziya Gatolika ku isi. Agaseke kumenya. Muri aya mabonekerwa yose uko ari 17 yemewe na Kiliziya Gatolika ku isi, uyu mubyeyi yagiye atanga ubutumwa butandukanye. Hari icyo ubutumwa butumarira kandi budufasha. Agaseke kumenya. Ubwenge n'ubumenyi tuvoma mu bitabo by'abanditsi ndetse n'izindi nyandiko zitandukanye. Agaseke kumenya. Ibigwi n'ubutwari byaranze abagiriye Kiliziya n'isi yose akamaro. Agaseke kumenya. Ingingo nyinshi zitandukanye muri Kiliziya ndetse n'ubuzima rusange ziganirwaho hifashishijwe inzobere n'abashakashatsi batandukanye, hagamijwe kunguka ubumenyi. Agaseke kumenya. Agaseke kumenya kuri Radio Maria Rwanda.